Hello guys, uyu munsi hari uburyo utari uzi bwiza kandi bwagufasha gupostinga video yawe kuri YouTube, bikagufasha cyane, bigatuma abantu bayireba ari benshi. Ibyo bita premiering, gupremieringa video yawe kuri YouTube. Bikorwa bite rero? Uraza muri YouTube, iyo bibaye byiza uca kuri iyi yitwa YouTube Studio, iyi ngiyi niyo ibikora neza, ugapremieringa video yawe. Dutangire turebe ukuntu bikorwa. Video uraza nk'ibisanzwe ugiye kwauploadinga video, ugakanda kuri kano gasaraba aka ngaka, ukajya muri video, sorry muranyihanganira, wamara kwinjira muri video ugahita ujyamo, ugahitamo video ushaka. Reka mpitemo iyi ngiyi nari naciyemo kugira ngo mbereke ukuntu bikorwa. Urabona ko tugiye gupostinga video yacu, nitumara kuhagera turaza dukande aha ngaha, aha kuri aha ngaha kuri public, dukandemo gutya, urabona ko haje public, unlisted na private. Aha hose ntago turi buhakande ngo turarekera kuri public nk'ibisanzwe, tuzemo hano. Urabona ko nsubira inyuma makwereke neza, ushobora kuba utahabonye. Aha ngaha kuri public, ukaza aha hejuru kuri public, aha urahabona public now, ukandeho gutya, numara gukandaho bisubire inyuma, ubundi uhita ukanda hano hasi, aha ngaha niho tugiye kubishyiriramo ibyo dushaka, dukandeho. Urabona ko baduhaye amatariki, baduha amasaha, uraza uhita ukanda ku isaha hano, aha numara kuhakanda uhitemo niba ushaka ko video yawe izajya kuri YouTube ejo cyangwa ejobundi. Njyewe ngiye kuyireka iza igende kuri izi tariki 15, iba aribwo izahagera. Nemeze kuri OK, isaha noneho izajyaho saa 10, saa 4 zuzuye cyangwa se na 15, nemeze. Urabona ko nashyizemo igihe video yanjye igomba kuzagereraho, ariko wibuke yuko iyo ipremierinze abantu baba bari kuyireba nk'aho iri live, bagatera comment, bagakanda na like. Noneho ibi bigufasha yuko video iyo ihageze ihita itangira igakomereza kuri bya bindi bya kare byagiyeho itarageraho ikiri premiering. Duhite dukanda hano kuri ka gaflèche kari hano kadusubiza inyuma, aka. Nimara kugakandaho ndahita nza, ubu byansubije inyuma, noneho ibisanzwe murabizi kwandika description, so wamara kubishyiraho ugahita ukanda kuri upload. Ubu ngubu njyewe tayari nauploadinze video yanjye nk'ibisanzwe. Ndaje gato nze. Turayitegerezaho gatoya gusa, murihangana ko biratindamo, ubundi mbereke ukuntu biraza kuba bimeze. Aha mu gihe dutegereje rero, nshuti yanjye, ndakwibutsa gukanda subscribe niba utarayikanda, wibuke no gukanda ku nzogera kugira ngo tujye tubana mu biganiro byacu bya buri gihe, hatagira akantu kagucika kandi kari ak'ingenzi. Murakoze cyane. Reka noneho turebe uko bimeze hano. Twihangane gato, ndabona ihagezeho. Ubu noneho videwo yacu iri premiering. Turinjira muri YouTube turebe. Ni uku nguku bikorwa, nawe uraza kubyikorera birakunda, ku buryo umuntu wese azajya ahita abona videwo yawe iyi premierinze ihita iza hejuru y'izindi uko zaba ziri kose. Umuntu wese ufunguye YouTube, videwo yawe niyo ihita iheraho.